nyine ikindi kintu nakubwira burya ni byiza cyane kuba twamenya ikintu wifuza kugira ngo tukigusubize kandi hari n'abantu benshi ndabizi bafite ibibazo byinshi biteye bitandukanye biba bibaza mu buzima cyangwa se mu bijyanye n'imibonano mpuzabitsina cyangwa se ku bundi buzima bwabo ibindi bintu bibonaho bidasanzwe ariko akaba yumva yagiye isonze zo kubibaza nta soni rero ugomba kugira ugomba kwandika comment hasi kuko njyewe iyo ngiye gusubiza nsubiriza hamwe ntago ndi burebe ngo ntago ndi buvuga amazina ahubwo wowe urakurikirana ikiganiro wiyumve kuko nawe ari wowe wabajije kandi ko igisubizo cyawe cyaje ntago rero wagakwiye kugira ikintu na kimwe ugiraho urujijo cyangwa se uheranwa utanditse muri comment kugira ngo tukigusubize ikintu cyose uzandika nzenza ko tuzakibonera igisubizo tukakigusubiza ibintu bikarushaho kugenda neza rero ndabashimiye cyane kuri support yanyu kandi mujye mukomeza kudukurikirana ku nama tubahereza mutubwire n'uko biba byagenze niba biba byabafashije mu buzima bwanyu bwa buri munsi uyu munsi rero nk'uko nababwiye ngiye gukomeza mbabwira ku bintu bijyanye no kurangiza ku kibazo cy'abakobwa akenshi abakobwa ntabwo bamenya igihe barangiriza nawe ubwiyo usanga hari igihe atazi igihe arangiriza noneho bikaba ikibazo iyo ari umugore afite umugabo kuko icyo kintu bashobora no kugipfa kuko mu mibonano mpuzabitsina ni igikorwa cy'abantu babiri kandi bose bagomba kukishimiramo so rero kuri side imwe hari igihe usanga umugabo akaba yishimye yarangije ariko akaba afite ikibazo cy'uko atageje kundundura umugore we akamubaza se kuki ntigeze mbona urangiza icyo kikaba ikibazo ku buryo bishobora no kuba ibintu bibi bikaba ngombwa ko umugabo nawe akeneye kumenya igihe umugore we yarangirije akamenya niba koko bose igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina cyagenze neza ni kimwe gikorwa kigomba kwitabwaho kandi ikintu ngiye kukubwira kugira ngo ujye umenya ese uyu mukobwa yarangije cyangwa bimeze bite kuko akenshi hari n'igihe usanga abagore barekarama kuvuga ati umugabo wanjye we iyo arangije yumva birangiye ntago ahita atuma areka ngo urange ndangize ntago nyereza kundundura we ahita arangiza akigendera cyangwa se ahandi ugasanga umugabo abajije umugore ati warangije umugore akamera ngo narangije kuko yabonye ko umugabo yarangije we nawe ubwe ntazi igihe arangirizo ari we nyirabyo nawe akemera ko yarangije kandi mu by'ukuri atigeze arangiza cyangwa se yanarangije ariko atabizi ariko ni byiza ko ugomba kubimenya umugabo wawe niba akwaje warangije ukamusubiza ko warangije ariko unabizi ko warangije nawe ubwawe akenshi ibyo ni ibintu bibaho cyane kandi ku bantu benshi cyane biri popular mu bantu rero ngiye kubwira ibiranga umukobwa ugiye kurangiza ibimenyetso ushobora kugaragariza ko umukobwa agiye kurangiza waba uri umusore cyangwa se uri umugabo mu gihe muri gukora imibonano mpuzabitsina n'umugore wawe n'umukunzi wawe ikintu cya mbere rero kigaragaza ko umukobwa agiye kurangiza rugongoye mu gihe cyo gushaka imibonano mpuzabitsina muri cyagihe muri gutegurana ubushyuhe bwe bwazamutse yayishatse yashatse imibonano mpuzabitsina rugongoye iba yabaye ndende ntabwo ari ubundi nyine umuhungu nawe cyangwa se igitsina gabo kiba cyashatse imibonano mpuzabitsina kikiyongera mu bugari kikiyongera na rugongo y'umukobwa rero niko igenda nayo iriyongera cyane muri icyo gihe cyo gushaka imibonano mpuzabitsina noneho iyo agiye kurangiza igasubira inyuma kwa kundi yari imeze ntabwo ari ko iba ikimeze isubira inyuma iyo agiye kurangiza ikindi kintu none ibice by'imbere byo mu gitsina nabyo bisubira inyuma kuko urumva aho ngaho ushobora kubibona ko umukobwa kubisa kose agiye kurangiza kuko igikorwa cyo kurangiza ni igikorwa gishimisha abakobwa n'igitsina gore cyose kuko niho aba ageze ku byishimo bye kuko bavuga ko umukobwa warangije aba yumva ibyishimo afite mu buzima bwe yumva yishimye cyane ariko bikunze kubaho gake cyane ni ngombwa rero ko uri umuntu w'umugabo ugomba kuganira n'umugore wawe kandi nacyo nshingano ukagikurikirana kugira ngo umenye neza umugore wanjye se niba mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina namugereje kundundura namugereje aho ashaka ibyo bintu ni ibintu biba bikenewe muri sosiyete kandi mu mibonano mpuzabitsina ibyo bintu ni ibintu biba bikenewe cyane kugira ngo muganireho umugore wawe umumenye ikindi kintu nanone gishobora kukwereka ko umugore wawe agiye kurangiza avuze induru cyane kuvuza induru iyo muri gihe cy'imibonano mpuzabitsina umugore aba ari kuvuga bisanzwe kumwe umugore avuga akubwira amagambo meza love you ibintu byinshi ariko noneho iyo mugeze agiye kurangiza arasakuza cyane
arasakuza cyane nabyo bishaka kwereka ko umugore wawe agiye kurangiza nanone ku mukobwa kugitike hari ibintu yumva bimukirita bimuzamutse mu mubiri aho ni ku mukobwa kuko umuhungu we ntago yabyumva aho ni umukobwa ubyumva mu mubiri we akumva ruto umuntu uri kumukirigita tumuzamukamo turi kumuzamukamo mu mubiri we cyane tumukirigita aho abayumva ko nawe ahita yumva ko agiye kurangiza abayumva yageze ku byishimo byiwe bya nyuma yishimye cyane ikindi kintu nanone nakubwiye kuvuza induru nanone ashobora kunosha uba ari kumwe kwa kuduzumva umukobwa muri gukora imibonano mpuzabitsina arakunoshe yavugije induru arakunoshe abayumva yishimye cyane yenda kugera ku ndunduro yishimye cyane yumva ibyishimo byamurenze aho naho icyo ni kimenyetso nanone kukunosha ni ikimenyetso umukobwa ashobora gukora kigoye ko umukobwa uko bisa kose agiye kurangiza ikindi kintu nanone nakubwiye ngikomeje nanone ngiye kubabwira ibintu biranga umukobwa warangije kuko ibyo nibyo nababwiye biza mu gihe umukobwa agiye kurangiza mu gihe agiye kurangiza ibimenyetso byakoreka ko agiye kurangiza nanone ngiye kukubwira ikiranga umukobwa warangije aho wamubonera mu gihe muri gukora imibonano mpuzabitsina nkuko tubizi twese umukobwa mu gihe cyo gushaka imibonano mpuzabitsina ububere buraza bwinshi cyane bukaza ndetse no kunyara kwa kundi umunyaza nabyo bikaba byakunda mu gihe agiye gushaka imibonano mpuzabitsina ariko mu by'ukuri nkuko nakomeje kubivuga mbere ni byiza kumenya umugore wawe cyangwa se umukunzi wawe mu gihe akora imibonano mpuzabitsina ukamenya se uyu muntu arangiza ryari aratinda cyangwa ntatinda kuko akenshi ibyo bimaze kukubwira by'ububere ntago bita bihagarara birashira ntago biba bikiza nta ububere abagifite umukobwa warangije ntabwo kuko akenshi hari igihe uzabona umukobwa umuhungu ya umuhungu atinze kurangiza uwo mukobwa we yarangije ububere bwashize umuhungu yatinze kurangiza umukobwa atangiye kubabara mu bibona mpuzabitsina mu gitsina kiba atangiye kubabara bikaba nabi kuko ntago umuhungu aba azi igihe umukobwa arangiriza ntago aba azi ko umukobwa yarangije kandi mu by'ukuri umukobwa we yarangije niba rero yarangije ububere ntabwo uri bwongere kubona kimwe nk'uko ni umuhungu asohoye igitsina cye gato kongera kukinjizamo biraba ibindi bindi kuko ububere bwose ntabwo umukobwa bagifite ni byiza rero ko buri wese agomba kumenya mugenzi we agiye gukorana imibonano mpuzabitsina akamenya ese uyu muntu arangiza gihe ki abakobwa rero ni uko imibiri yabo biteye bya bintu byazaga mu gihe akiri gushaka imibonano mpuzabitsina mu gihe acyumva ubushyuhe mu mubiri wiwe ntabwo biba bikiza ububere burashira mu gitsina bugashira niba uri umuhungu muri gukora imibonano mpuzabitsina n'umukobwa igihe uzabona ububere bwashize nibwo uzamenya ko yarangije ni byiza rero ko aho kugira ngo urangize nyuma y'uwo yarangije imbere yawe ni byiza ko mwese mubanze mukabiganiraho kugira ngo murangirize rimwe nicyo kintu cyiza kandi umukobwa nawe nawe yimenya ibyo bimenyetso azamenye ko yarangije kuko abakobwa benshi usanga yumva yishimye akumva arishimye ariko ntamenye mu by'ukuri se narangije ryari byagenze bite ni uko nkuko rero bigenda iyo umukobwa yarangije ni uko bigenda kandi biba bimenyetso nabyo nibiba ku mukobwa ukumva ari kuvuza induru ari gutaka cyane akunosha uzamenye ko agiye kurangiza umukobwa kwiyumvamo ibintu bikuzamukamo icyo gihe uzaba ugiye kurangiza noneho kurangiza kwawe uzahita usanga amavangingo ububere wari ufite bwose mu gitsina bwagiye wibaze ari ibiki byabaye kandi ubwo ni uko mu by'ukuri wumva ko ni uko warangije kandi abakobwa benshi hari n'igihe yumva ko atagikeneye kuba yakomeza gukora imibonano mpuzabitsina ntihandi urabona umukobwa uri kubikora ariko ari kuvuga ati rangiza vuba birangire ati wambabara ukarangiza kuko we abazaba yumva ari kubabara yacitse intege kuko aba yarangije imbere yawe ni byiza rero ko mukomeza mubanze mukavugana kugira ngo murangirize rimwe umukobwa ntabe yababara kuko uyu mukobwa yarangije gukomeza gukora imibonano mpuzabitsina umukobwa yarangije ntago aba akibikunze aba yumva atakibikunze izo rero yari impamvu yari uburyo bushobora kukwereka uburyo ki umukobwa warangije aba ameze cyangwa se bishobora kukwereka uko muri wowe wiyumva uri umukobwa iyo ugiye kurangiza ni ibyo bimenyetso bikwereka ko warangije kandi se cyangwa ugiye kurangiza murakoze gukurikirana kino kiganiro
nizere ko n'abandi bose bafite ibibazo bazakomeza batwandikira ama comment hasi then tukabisubiza kugira ngo byose bikomeze kugenda neza rero iki kibazo nizere kugikemutse ni benshi babyifuza bifuzaga kubimenya ibintu nk'ibi ngibi nubwo ari umwakibajije ariko nzi neza ko ni benshi bibaza bino bibazo muri societe biriho cyane bibaza ati se umukobwa arangiza gute ibi rero nibyo bisubizo nibyo bimenyetso wamenyeraho ku mukobwa agiye kurangiza kandi igihe arangije nibira bimaze kukubwira nibyo wamenyera ko umukobwa yarangije murakoze bye bye naho ubutaha mwari kumwe nanjye mupenzi zero.